nta nkuruzi hano navuze mwese mugahaguruka mukantera mu gace biti n'amabuye ngo umuntu yarangiye bite ayo mafaranga muziki yakoze Bogace bakagara umuntu ngo yarakiza ameze neza mwabonye yarakize akora he kubiye bitaro abyazamo ari muganga mwiza wabyazaga ni nacyo cyari cyatumye abagore n'isi n'ubutaka twese duhaguruka yari penikira buranye ararwaye ararembye n'umuntu wacu koko turabibona ariko hari umuntu wamufasha hano kugira ngo yibe bana iriya bintu sasa patagarutse se ngo akomeza avuga ko adakomeza kumuzana buri munsi ngo turebe aho bigeze Scovia unzi neza ntabwo nari kwicara kuri kamera ngo ngiye kuvuga ibi bintu rwose ndakubaha cyambere nk'umubyeyi nkubaha nk'umunyamakuru w'indwanyi w'umunyamwuga ukora neza ibintu bye ariko nibigenda gutya ku nkuru twakoze batareze muri Aramumesa ngo nsabwe kwitaba muri Aramumesa Chita Magic mu minsi yashize yaba yigeze kusa nk'uyibasira Sabin abikora mu marenga aho yavugaga ati Sabin rero ejo bundi ku itariki ya mbere ubu ngubu ari kwitegura gukora igitaramo aho azaronshingamo na album yiwe ariko muri icyo gitaramo yaje kuba yatumira Diamond Platnumz Diamond amubwira ko niyo muntu ujya ukunda kuzuza arena ari umuntu mu minsi yashize wavuze ngo ubundi abantu mu Rwanda bafite ubushobozi bwo kuzuza arena bita Jackie yaje kuba nawe yarekurwa ku giti cye akwandikira ati aravuga ati bino bintu byari bikwiye bivuze ko wenda hari nk'ibyo yari agiye kwiga hari nk'akasomo yakuyeyo ubu ngubu muri kano kanya Safi Madiba nyuma yo kugera mu gihugu cy'u Rwanda bakaba bafite iyo akaba zakirwa mu kabari byagaragaye ko bita Safi Madiba ndetse na Urban Boys yose baje kuba batumirwa mu bitaramo Slim Jesus. Yes, reka nongere mbahereza ikaze bakunzi bacu nanjye mbasambifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese impande zitandukanye zijye gusohoka muri kano kanya ni wa mwanya tugenda twagiza updates zigiye zitandukanye. So mu gutangira mwabonye video twabanjeho ni video y'uwo bita Sabin Murungi Sabin ari kwisobanura ku bijyanye n'ibyo Scovia amurega ku nkuru yo bita Dr. Kanimba aho bivuga ko yakoresheje nyine ari byo yateguye ahubwo uriya musaza atararwaye ahubwo ari Sabin wari uri kwitegura ndetse kandi agakoresha Dr. Kanimba mu nyungu ze n'abantu benshi bagiye bavuga ibintu bigiye bitandukanye. So even n'uwo bita Chita Magic mu minsi yashize yaba yigeze kusa nk'uyibasira Sabin abikora mu marenga aho yavugaga ati uyu musore yavuga ati yibaza ku bantu ba hosting abantu kandi umuntu ari kuza agakora ikiganiro ari kurira ari kuvuga ngo baransambanyije byagenze gutya na gutya avuga ibintu byinshi bitandukanye ariko Chita yiyambaza Scovia amusaba ati tubabarire dutabare kuko aba bantu ibintu bari gukora nago ari byo. Ibi ngibi ibirebye usanga ku Isimbi TV no ibyo biganiro n'ubundi kitavugaga ni nkaho ariho bita ari byinshi aho abantu baza bavuga ati byagenze gutya na gutya bati baransambanyije. Hari inkuru nyinshi Sabin yagiye akora zisa nkazo ariko muri kano kanya abantu barimo baribaza batese uwo bita Chita ndetse na Sabin baba barapfuye iki baba barapfuye iki muri kano kanya. Gusa ikintu abantu benshi bari kuvuga murabizi ko mu minsi yashize ubwo haragezweho saga ya Sabin aho bivuga ko yafashwe ari gusimbuka igipangu banditi bati yari amaze gusambana. Mu minsi yashize rero bita Chita ntabwo yigeze washyiramo imiyaga yaragumye agakora akazazana abantu bagagira ibyo basesengura kuri Sabin ariyo mpamvu abantu bavuga bati aha niho agatotsi kahereye niho nyine kugira agatotsi hagati yabo byabereye nyine batangira kugirana utuntu tw'utubazo bitewe nuko uwo bita Chita atigeze atuza ahubwo nawe yaje akaza yerekana version ye uko abyumva kuri saga ya Sabin ubwo yafatwaga asimbuka bivuga ko yaravuye ngo gusambana n'uwo bita ngwino ndebe. So ni ibintu byinshi cyane abantu bagiye bavuga bitandukanye gusa ariko mu minsi yashize nyine ubwo nibwo ngo bita Scovia nibwo yaje nawe kuba yagaruka kuri Sabin yagaruka kuri content ziwe ndetse atanga urugero kuri uyu atanga urugero kuri Dr. Kanimba ndetse kandi si bano babiri bonyine bakunze kwamagana content za Sabin kuko no bita Yago mu minsi yashize mu mezi yashize nawe yigeze kumushinja ko akunda gukora ibiganiro nyine by'abantu barira. Hari n'abaza bavuga bati Sabin ngo abatumirwa we yabaherezaga urusena ngo bashyire mu jisho kugira ngo baze kuba barira. Ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye na makuru menshi ari hano imihanda turaza kugaruka kuri byinshi. Reka tugaruke kandi ku gitaramo cyo bita The Ben Mugisha Benjamin. The Ben rero ejo bundi ku itariki ya mbere ubu ngubu ari kwitegura gukora
gukora igitaramo aho azaronshingamo na album yiwe, ariko muri icyo gitaramo yaje kuba yatumira Diamond Platnumz. Diamond amubwira ko agomba kumushakira private jet. Aka kanya ntabwo turamenya nimba byanzuye neza ko nyine The Ben azamwafodinga cyangwa azafodinga iyo private jet ku buryo Diamond Platnumz yazagaragara muri show ya The Ben, cyane ko byari n'ibintu byiza cyane kuko ubundi mu buzima busanzwe Diamond ni inshuti ya hafi, n'umwe mu nshuti za hafi za The Ben. Nyine mu nshuti navuga Diamond afite mu Rwanda na The Ben arimo, cyane ko bakoranye indirimbo, ndetse kandi The Ben aheruka no gutangaza ko bashobora kuba bafitanye n'indi ndirimbo. So muri kano kanya rero yaje kuba yamutumira mu gitaramo cyiwe, aramugomba ufite private jet then tukimanukira tukaza tugakora show. Ndetse Diamond yavuze ko impamvu yatumije private jet si ukwiyemera cyangwa si ukwirya, ahubwo nuko azaba avuye no guperforminga ahandi, ari ukugira ngo azashobore kumanaginga time neza ahagerere ku gihe. Urumva rero nuko gahunda zimeze abakunzi ba The Ben, Mugisha Benjamin, ko gahunda zimeze. Tugarutse rero uwo bita Israel Mbonyi nawe afite igitaramo ejo bundi ku itariki 25 z'ukwezi. Niyo muntu ugikunda kuzuza arena, no muntu ugikunda kuzuza arena. Hari umuntu mu minsi yashize wavuze ngo ubundi abantu mu Rwanda bafite ubushobozi bwo kuzuza arena, no bita Mbonyi ndetse na The Ben. Ubu muri kano kanya turiteze tuti ese bizashoboka ko bita The Ben abe yakuzuza arena, mu gihe uwo bita Bruce Melody we mu kuronshinga album yiwe yavuze ko azayironshinga muri Kigali Universe, ndetse kandi avuga ko afite plus z'abantu bagera kuri 500 bonyine. Yavuze ko afite plus z'abantu bagera kuri 500 bonyine bari VIP. So muri kano kanya rero urumva ni iminsi tugiye kugeramo y'uburyohe, cyane ko iyi minsi ya nyuma aba ari ibitaramo, bari amashow cyane kabisa. So ni byinshi rero twagenda tuvuga, ni byinshi twagarukaho, cyane ko hano hanze haba hari ibintu byinshi, hano imihanda bari ibintu byinshi cyane. Ndetse kandi sinasoza nibagiye kuvuga ko uwo bita Jackie yaje kuba nawe yarekuwe nyuma yaho nawe yari yatawe muri yombi azira ibyaha byo kuri social media, aho yagiye akoresha amagambo atandukanye, afata impeta y'umukunzi aramwambitse arayijugunya, ndetse kandi bikaba bivugwa ko akunda gukora ibiganiro byivanzemo uburaya byo kwamamaza ubusambanyi. Ni rero mu minsi yashize bari bamufashe bamutwayeho gato, ariko muri aka kanya yafunguwe, ndetse kandi bigaragara ko yaje yitonze, kuko nawe ku giti cye akwandikira ati aravuga ati bino bintu byari bikwiye, bivuze ko wenda hari nk'ibyo yari agiye kwiga, hari nk'akasomo yakuyeyo. Reka tutegereze tutese mu minsi iri imbere Jackie wazaza mu biganiro ameze gute, cyane ko yahise anatangaza ko ashobora mu minsi iri imbere agiye kuzakora indirimbo ijyanye n'iyi story y'ubuzima bwe, ijyanye n'ibintu byamubayeho. Ni mu gihe n'uwo bita Safi Madiba ndetse nawe yageze mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu ngubu muri kano kanya Safi Madiba nyuma yo kugera mu gihugu cy'u Rwanda bakaba bafite akaba azakirwa mu kabari ka Green Lounge nyuma y'imyaka myinshi. Umuhanzi wahoze ari mukuru akaba agiye kwakirirwa Green Lounge, sinzi nimba ari kubera kuzima cyangwa ari ukwenda abantu batagifite umwanya wo kumureba cyangwa se atagifite hit, ariko muri kano kanya azakirwa Green Lounge. Noneho nyuma yo kwakirwa Green Lounge mu minsi mikuru, urabona ko azaba ari mu Rwanda. Byagaragaye ko bita Safi Madiba ndetse na Urban Boys yose baje kuba batumirwa mu bitaramo i Musanze. Ubwo naho ni mu matariki 25 ndetse n'itariki ya mbere. Musanze ndetse na Gisenyi bazaba bari gutarama nka Urban Boys yuzuye. Ubwo urumva rero abakunzi ba Urban Boys, abantu mwamukumbuye Urban Boys, mwitegure ko Safi Madiba ndetse na Humble Jizzo ndetse na Nizoka Boss bagiye kuba bagaruka bakabataramira 5 kuri 5. Ni byiza byinshi, ni ibintu byinshi twagenda tugarukaho byagiye biranga uyu munsi. Ni byinshi cyane twako byaranze uyu munsi, kuko uyu munsi waranzwe n'udushya twinshi tugiye dutandukanye. Ariko njyewe ndikumva twasoreza ahangaha, reka dusoreza ahangaha. Mbifurize rero gukomeza kugubwa neza aho muri mwese impande n'impande zitandukanye z'igihugu. Mbibutse gukora subscribe kugira ngo dukomeze tugendane 5 kuri 5. Ni byiza byinshi zagenda tubagezaho, murabizi ko tuba turi hano tugenda tubahereza content zigiye zitandukanye. So aka kanya rero ikintu nakwibutsa kimwe gisigaye ni gukora subscribe kugira ngo utazigera ucikwa n'ibyiza tubagezaho uko bwije n'uko bukeye. Kora subscribe dukomeze tugendane 5 kuri 5. This is Slim Jesus TV. Slim Jesus.